Reka nkwifuriza amahoro dukomeje kubana ku Mvano TV tubashimire ko mudukurikira. Aka kanya tuje kubagezaho ubusobanuro bw'izina David. Turareba inkomoko n'ibiranga baryitwa bose. David ni izina rifite inkomoko mu rurimi rw'Igiheburayo ku ijambo Dawud shaka gusobanura ukunzwe n'Imana. Mutagatifu Dawid yizizwa ku itariki 29 z'ukwa 12. David kandi rizwi muri Bibiliya aho umuhungu muto wari umushumba yishe umugabo w'igihangange wari munini witwa Goliyati. Yaje kuba umuhanuzi aba n'umwami wa kabiri wa Isiraheli. Inkuru yirazwi cyane nta wutayizi. Mu buzima busanzwe rero David cyangwa Davide aba ari umuntu uzi kubana neza n'abandi kandi bakanamukunda cyane. Davide kandi abagira impuhwe akabasha kumva abamwegereye bose, yewe ibyo bamusabye byose niyo byaba bimugoye aragerageza gakora uko ashoboye. David kandi ababasha kumva neza abantu akanigiramo impano ikomeye yo kubasha kumva abantu no kubunga nyine. Mbese ngo aho uzamusanga uzamusanga ari mu bantu bakunda gukemura amakimbirane kuko abafata umwanya uhagije kumva akanasesengura. David anabasha kwisanga mu buzima bwose yageramo, haba ari hashyashya, haba ari ahantu amenyereye cyangwa atamenyereye cyangwa samwe abandi bita ko bigoye, ngo David aragerageza kubera yuko yifitemo akantu ko kwihangana no kutabasha kuvuga ibyo abonye ako kanya. Ahubwo aragerageza agatwaza ubwo buzima bikaza kwanga ariko yagerageje. David kandi imbogamizi yari yose ntijye muca intege kubera yuko ngo yari gutekereza ntago imbago cyangwa imbogamizi bimubera inzitizi, ahubwo abatekereza ku buryo azakora uko ashoboye akagera ku ntego yihariye. Yigarurira imitima y'abamubona kandi iyo akiri umusiribateri cyangwa se atarashaka ngo nta muntu aba yapfa gutereta ngo amwangire kubera yuko aba yifitemo impano yo kuganira neza yitonze kandi afite n'igikundiro kigaragarira amaso. David kandi yafite umuryango, ibyishimo bye byose nibyo awuzingiraho. Mbese ngahora akora uko ashoboye kugira ngo umuryango utere imbere, gusa rimwe na rimwe aba yanafuhira uwo bashakanye kubera yuko ngaba yifitemo akantu ko kutavuga menshi, abatekereza ko buri gihe nyine n'uwo bashakanye yakabayeho nk'uko nawe abayeho. Dusoze rero dusuza abantu bose bitwa ba David, abafite abana bitwa ko n'abandi muzi mu basangiza iyi nkuru bimenye kurushaho. Nawe izina wifuza gusobanukirwa ubicishe munsi y'inkuru umwanya wagenewe gucamo ibitekerezo, tuzagusubize twifashishije ubushakashatsi bwimbitse. Njye nitwa Alphonse, turabashimiye.